na University of Washington DC bara mama gai barambira ho ngaho eh na University of Cambridge nabo bavuga perezida waruda ubatse bibyimbo koze umuti uradukosoye kwisi ya rurema yego bafi icuba rusha Duda, satelite za Ruda. Banhopeyeho kuba naramwise PK nabyo kubera his excellence ibigenda bivangavangamo mu gikoma cy'amasaka n'ibigori bakacukama amata y'amashonoshono yaba yinka yaba ibiki byose ndogobe byose ugasanga baravanze vanze barakopera bagakopera ibitari na byiza kuko nabavuye Kongo na bazanye imvugo za Donc vraiment ko kwiyemera nabi Burundi rero barakomatanye abi Burundi rero ntabwo ari bose nabaga mu migi no mu byaro mu byaro aba gikomeye kuri gakondo bo bakomera ku muco cyane cyane abo mu mugi cyane kuri gakondo cyane naho abo mu mugi gakondo barayirigataga bakaje bazana urusirimaho abavuye kurema ibyo mubwira n'ukuri bambara mataratara bajya mu tubyiniro General ukomego kwa Mubutu izimbyino niwe bazize abavuye Burundi za soro zose ndomboro ya soro ubu n'umukobwa baramaje gose kwambara ukuro kuri ngo je papa niwe mukuro baje ari wazi ngo iyi saha ngo nabwo bayambara gutya kwita barufunga gutya ngo nyine babaye mu migi ari abatawuneri iryo shamba batawuneri yabakukiyemo nibubarize abandi bakavuga ngo nabanyacyaro Hari cyaro mu cyaro abanyacyaro babise yino ngo ni bamutoka ba bamutoka bari nkazanya mashekiyo nkazanya rukuru ngo nabadafite ubutawuneri muri bo batazi bigezweho cyane wena mu mujyanyura gato abajyaga kumva kumva ikinyarwanda cyo agenda akubita mutoka toka toka yavuki Burundi ariko na aya kumva kumva faze mu kirundi n'igiswahili eh byose akubisa unga ba kandi mwe mutabizi mwe muvute ubundi abana nabo bamwikanira bagenda babimwika inyoni nkuru itozi no yakuguruka nino yakegana inkuru kugura ari numugabo bahanze baravuze ati igihe umaze imyaka 33 yobora igihugu ururimi rwa rivaze urahinduka nako eh birahinduka kujya kumva kumva kandi ya kumva kumva ravuze ngo mugire vuba kuva ngo mugire vuba Iyo niyo bita brain washing rero. Mufanyara karaka kuvuguta ubwonko bw'abantu. Akajamo ibindi bishasha bihabanye n'umuco wabaranze waranze bakurambere kuva kare kose kuva kera myaka na yindi. Uko kavuta kumota ni ikirundi. Guhumura ni ikinyarwanda ariko kumota. Ni mara kubona amafaranga ngo ni mara kubona ikwaca. Ikwaca ni amafaranga akorwa muri aho muri Zambia. Za Zambia. Zambia ni kwaca. Ariko kugamba bagiye batiramu. Amagambo y'amaterano ni ubwo z'amaterano. Ngo gushuhira. Zose bakavuga. Ni intekerezo z'intirano. Inziza ni zitari nziza. Ifuguri niba barizanye. Kabarebe najya kuvuga. Wewe turi kugita amajuni.
Uko bongeramo akenyuma bakazengerera amaboko hejuru n'amaguru hejuru amabuno hasi ngo bingo pango bi bakemera icya baturutse mu yindi migabane ya kure nabo bazanya byose iburaya muri Amerika muri Aziya muri Australia muri Afrika ibihugu bitandukanye uzabaze icyo bava eh babaniga ijwi kugira ngo yitavuze Kugasaraba 250 78 34 48 6 2 muhamagara mutanga ibitekerezo byanyu n'ibyifuzo n'ibibazo mu bigaragaze none dukora umuti Senya na buhanga ryabo Uko babwira ngo nabatagira aho baba bacagira aho bata ba homeless people desert of points Ikivugo kidasanzwe cy'abaruda. Barasobanukirwa bose. Without changing the quality and the quantity of education. Oh no.
Tuvuga amagambo arenze atatu. Eh, tuvuga make ariko asawundinga kandi asobanuye. 24 28. Icyo kintu kikivuga. Abantu bari mu Faransa muri nese. Ahise abatuma. Ahaye none. Uko bazana ingingo imwe ugahituzana none. Na University na University of Washington DC baramamagaye barambwira aho ngaho. Na University of Cambridge nabo bavuga Perezida wa Ruda ubaze bibyimba ukoze umuti uradukosoye ku isi ya Rurema. Icyo barusha. Yabavanga ngo ni officier d'ordonnance.